tukareba aho byerekeza ariko mvuga ngo kwaba ari gushikuza vuba bigarukeho kare jabo kuva kino ntambere y'intambara y'isi yose ni ukwihuta cyane turabasuhuje kandi turabifuriza kugira ibihe byiza nshuti mudukurikiye kuri Primo TV reka twizere ko muri amahoro ngendi Jean de Dieu Karine Jabo David Karame na urakomeye oya ntabwo nkomeye cyane Megahoro birumvikana turi kumwe na David Marechal nk'ibisanzwe kuri Primo TV muramumenyereye tumaze iminsi dusesengura cyane ibijyanye n'intambara y'u Rusiya na Ukraine intambara Perezida Vladimirovich Putin abandi mumwita Vladimir twe kongeraho na Vladimirovich yagabye ku gihugu cya Ukraine David umaze amasaha menshi ukurikiye iby'iyi intambara urayibona ute mbere yuko twinjira cyane cyane mu bibazo birebana n'icyo umugabane w'Uburayi uri buhombe umugabane wa Aziya umugabane wa Afrika ndetse n'ibihugu bwabyo by'inshuti kuko urabona ko ibihugu byatangiye gufata position cyangwa block uwo bishyigikiye nk'uko intambara ya mbere y'isi n'iya kabiri byagiye bigenda ok icyo navuga mbanje gushimira wowe Karineja wiyoboye ikiganiro ariko n'abakurikiye Primo TV uburyo ki bakomeje kugaragaza ko badukurikira mu biganiro bitandukanye harimo n'umuntu mbanza gusuhuza w'Iburea sinzi izina rye yego ariko uko ari kose ndamusuhuje ku mpamvu z'uko iyo dukora ibiganiro wabigereranya n'umuntu reka tubyite umutetsi sibyo Karineja nawe utetsi ibyo kujya ntubona abantu bageze byaba ari sawa noneho tugiye rero mu makuru y'intambara zenyewe mu giswe intambara zeruye uraza usange mu buryo buri mpuzamahanga nk'intambara yaherukaga mu rwego mpuzamahanga muri ino minsi wenda urashyiramo Siriya mo gakeya ndabyita gakeya ku mpamvu mushobora gusobanura ariko mu buryo bu cyangwa ubundi dukoresha n'iminota yacu neza usange Siriya yaravuzwe cyane sibyo usange Yemen intambara ya Yemen n'abantu bo muri mu bihugu by'Abarabu n'iki byose n'iki ntabwo yazamutse cyane ariko yaravuzwe nayo uje muri Libya muri amakimena amaze iminsi muri Libya ku ruhande rwa Marshal Haftar uri ufite ubutegetsi Benghazi n'abandi bafite ubutegetsi Tripoli naho amahanga yagiyemo n'iki byose ariko ntibyasakuza cyane bisa nk'ibihosheje ibintu nk'ibyo ngibyo ibindi bisigaye nisanga ari amakimbirane mu bihugu mu turere dutoya n'amoperasiyo adukorerwamo bigabyera bigaruka ariko intambara isa nkaho yeruye ihuza igihugu n'ikindi hamwe bishobora no gufata urwego rw'ibihugu byinshi ni urugero nashaka gutanga n'uruguru ntabwo ari nyinshi impamvu rongarutse kuri iki kintu ni iki ngiki navuga ko ino ntambara ya Ukraine na Russia iri mu ntambara zirimo gukurikirwa cyane muri media wagiye unabibona kuri Primo Media TV ko abantu babyitabiriye cyane kubikurikirana nibi usanga buri muturage nkanjye n'undi wese avuga ati ako ka radio karimo amabuye urumva televiziyo kuko impamvu uvuga ibigibi Karineja wa muntu wibira yavuze ngo tuyishyamo no gutebya ibi ngibi byose n'izi ntambara zishobora gutuma like UEFA Champions League ishobora kuzamura umubare w'abantu bari ba televiziyo urumva like imikino runaka y'amagare ishobora gutuma abantu bajya kuma ekara yabo cyane bakakurikirana intuze ibi ni ibintu ndetse tujye muri biganiro dukora tujye dushyiramo ikintu cyo gukangura abantu bashobora kuba batabibona nushobora gutuma abantu muri segiteri ya telekomunikasiyo bacuruza ni intambara ariko abantu bacuruza mu ntambara kuko abantu bari ku mateleviziyo bareba uyu munsi gusiba amakuru ntabwo birimo kuba umuntu yabuze amabuye muri radiyo ntibirimo urimo kureba n'abantu muri business tubivuge gutyo bashobora kubizamukiraho abantu mu makuru bashobora kubizamukiraho mu mutunganya makuru urumva kuko ni event mpuzamahanga ibintu nk'ibyo so, numva tutabitindaho rero kugira ngo tujye mu kiganiro nyirizina ariko icyo nakubwira cyo ku kibazo wambajije ntago byoroshye umunsi abantu bategereje nyamatsi kubavuga bate se Rashiya izarwana Uburusiya ese Amerika izatabara ese Ukraine izivuna umwanzi Karineja umunsi wageze ndetse ubu ngo abantu bavuga kuri politique turi muri derby noneho turi muri derby y'Uburusiya cyangwa ari derby kandi ni derby y'Uburusiya na Ukraine cyane derby y'Uburusiya n'Uburayi na Amerika kuko Ukraine n'Uburusiya mu Rwanda n'ubwo byo kwipima imbaraga n'ushaka gushyiramo n'u Rwanda n'ushaka gushyiramo na Congo n'ushaka gushyiramo na Asia n'iki byose iyi ntambara iri ku rwego rukaze cyane kuko impamvu mvuga gutya wumvise yuko harumwe mu bantu bagenzi bacu ndumva ari Robert Cyubahiro Makena wanditse ku rubuga rwa Twitter rwiwe bavuga ko afite amakuru yuko hari ibirimo gukorwa kugira ngo abanyarwanda bari muri Kiev mu murwa mukuru wa Ukraine batabarwe
ugeze kumva amakuru yuko igihe intambara ya Kadafi yo gukuraho Kadafi ya NATO na Amerika bakoragaho Kadafi perezida w'u Rwanda yohereje indege yo gutabara abanyarwanda bari muri Libya gutyo kandi ni ikintu kitava mu mitima y'abantu benshi babona iby'igihugu gikorera abantu nyine n'iki byose byiza nicyo nshaka kuvuga birumvikana kuri Primotive n'abadukurikiye bari muri Ukraine n'ahandi hantu hose bavuga bati se mu Rwanda baradutekereza se bimeze gute se ko abantu barimo kujya mu myobo yo kwihishamo n'iki byose ese it's a good way yuko twega tujya mu myobo no muri ahantu hateguwe kugira ngo abaturage bije cyangwa se yaba ari igihe cyo kujya harimo abanyeshuri babakorera abadiplomati bari kuri nk'ibyo ese ni igihe cyo kuba twavuga tuti cyane cyane ko aka kandi mpamvu kaninjiye wenda tutanakataye na ngombwa cyane ariko reka tukazane nk'ikintu cya ngombwa nuko bene ibi bintu byo kwimura abanyagihugu bari mu bihugu birimo amakimbirane ukunze kubona ko ari ibigwi by'ibihugu byitwa ko bikomeye n'ibihangage mu rwego mpuzamahanga so nkavuga ngo rero reka kazemo nako ku iyo twita twabonye ya Robert Cyubahiro Mackenna yuko u Rwanda ruteganya ukuntu rwazakura cyangwa rwazatabara abaturage bari muri Ukraine ni ikintu nacyo cyiza muri service mikiza nkaho ari gukura tubigwa by'igihugu tubimenyere ku bigo bikomeye by'ibihangange intambara yateye Amerika yajyanye abasirikare gucyura abantu bayo uburayi Amerika Ufaransa kindi iki byose ariko kuba n'u Rwanda rubikora reka ndo bwinjiremo nivuga ngo ni intambara ya Russia na Ukraine ariko ni intambara yo ku rwego mpuzamahanga ariko ni intambara y'u Rwanda ntago twashyizemo ko uri guhimbaza mu kiganiro ko nubwo tutafite imbaraga ihagije ko ino ntambara yatangira kugaragaza nigeze kubyumva mu kigeranyo Primo Media TV yateguye ko hatangiye kugaragara consequence cyangwa se inkurikizi z'iyi ntambara arimo kuzamuka kubiciro ku masoko peteroli abaze gukurikira documentaire numvise kuri Primo Media TV n'iki byose bintu nk'ibyo ngibyo so nkavuga ngo rero mbihiniye hafi umwe wavuze ngo dutebye n'iki byose nta cyabuza n'abantu kuvuga ngo nubwo tutahamagaye intambara nubwo tutaziteza nubwo tutazishimira ariko abakunda amakuru ya politike no kwisi izunguruka bari igorora kubwiye intambara ya Ukraine. Yeah, David, reka ducunguze uburyo umwete turebe none aho intambara igeze ubu ngubu ngira ngo urabona ibitangazwa n'umuryango umwe w'Uburayi, ibitangazwa na Leta z'Ubumwe za Amerika, ibitangazwa n'ibihugu nk'Ubuyapani, Australia, Ufaransa, Canada barimo baratangaza ibintu bitandukanye, Ubwongereza baratangaza ukabona ko bari ku ruhande rwa Ukraine. Ariko hari umuntu wanditse muri commentaire ati murabe mwiteze icyo Korea y'Amajyaruguru butangaza. Abantu bakibaza bati iyi Korea y'Amajyaruguru kugeza ubu tutaramenya aho iherereye, igihugu nk'Ubushinwa ku munsi w'ejo cyo cyavuze ko cyumva akababaro ku Burusiya bwo kumva ko umwanzi ari mu marembo yawe n'abamushyigikiye bari mu marembo yawe. Uri kubona uti iyi ntambara aho igeze aha aho iri kwerekeza? Jyewe icyo nyibona, ikindi abantu bari kwibaza bati se NATO cyangwa ibihugu bihuriye mu muryango wo gutabarana uriho na Amerika n'Uburayi biraza kwinjira muri iyi ntambara ko aricyo ubundi si yose hanze amaso? Urakoze cyane, reka mpere kubivugwa n'abantu n'iki byose. Hari ikintu abantu bakurikira ibi bitabo byitirirwa ngo ni ibitabo bitagatifu bakunda tuvuge nka Bibiliya, bavuga ko hari iminsi ngo hari iminsi izabaho abantu bavuge ku ntambara ariko bareke iby'intambara bavuge ko no kubihoha byazo. In fact nshaka kubwira abantu bakurikira Primo Media TV ni kingiki, intambara iriho muri Ukraine sibyo karije aho ariko hariho n'ibihoha byayo. Ntabwo intambara igenda nta gihuha. Impamvu nshaka kuvuga iki kintu ntabwo gishimangira ni kingiki, intambara zi buryo bwinshi ariko ndavuga ku buryo bubiri. Hari ibyo bitabye guerre conventionnelle, intambara ishobora guhuza ibihugu kimwe bibiri n'ibirenga aho ngaho gatoya, n'intambara ishobora guhuza n'abavandimwe bahuje bagifite ibyo bahuriyeho birumvikana, bahuza igihugu, bahuza inkomoko, bagira gute ibintu nk'ibyo ngibi usanga bitangwa ni guerre civile akenshi na kenshi utashyira mu rwego mpuzamahanga. Hano nshatse kuvuga iki kugira ngo abantu babyumve neza, ni ukuvuga ngo ku ruhande rw'amakuru y'intambara entre Ukraine na Russia already intambara irahari ntabwo tubitindaho. Ariko nanone icyo nshaka kwita igisa ikiri igihuha nanone, ni abantu ushobora guhera ku makuru ariho uyu munsi
noneho bagafata intambara ya Ukraine bakayigira iyisi kubera iki iyisi kubera ko barimo kuzanamo China barimo kuzanamo Korea ya ruguru donc abantu ugiye kuya kugego utandukanye sinahagusa nahandi hijya no ku isi barimo gushaka gukurura ino crise iri hagati y'Ukraine na Russia bakagira crise mpuzamahanga ishobora no kuvamo intambara y'isi yose anytime ari cyo cyitandi gihuha nanone so iki ngiki tukivuge gutya rero niba ntabwo tugomba kumva ko uko ibihugu bihanganye mu buryo cyangwa ubundi ahita havamo intambara y'isi nubwo nabyo probablement bishoboka ariko nge nk'umusesenguzi kuri ibi turimo kuvuganira muri aka kanya ndemeza yuko ikibazo kiri hagati ya Ukraine na Russia bien sûr hakazamo nabo bantu bandi buraye n'iki byose amajwi yabo ahitamo atambuka ibintu nk'ibyo ngibyo bigoye cyane kwirira mu ndorerwamo y'intambara y'isi kugira ngo tubone kuvuga ngo Korea iratekereza iki China iratekereza iki n'iki n'iki byose impamvu mvuga ibindi bintu kubereka atarengaho kuko oya media urakoze cyane media atarengaho kibazo gato nuko ababivuga batyo bashingira kukuba intambara zagiye zibanza zise byiri zashingiye kukuba ibihugu bimwe byariyomekaga kubinde akaba ibyitwa amabroke mu bihugu amabroke ariko tugiye kurabona kuri ubu ngubu urabona hari ibihugu bifite broke yo kuba bishigikiye Ukraine ari byo birimo mbere na mbere umuryango umwe w'Uburayi bikaza byongero za Canada za Australia ibihugu nk'ibyo ngibyo ukibaza ute se ibiri inyuma y'Uburusiya byo nk'Ubushinwa n'ibindi bizaza inyuma y'Uburusiya kuki bitaba za bloke zabanjirije zirantambara nanone akenshi impamvu nkomeza gushimangira ibi ngibyo kutareba iki kibazo mu buryo bw'intambara mpuzamahanga ngo n'intambara y'isi n'iki byacitse n'ibintu nk'ibyo ngibyo nkabyita ko ari igihuha giherekeje ino ntambara nuko kuba Russia ifite ibyitumvikanaho kimwe n'Uburayi évidemment turashyiramo na NATO sibyo kandi China nk'igihugu gifite uburenganzira bwo kibona ibintu kikaba kivuga kiti murebe neza mutaba na Russia irimo na Russia n'Uburusiya irimo guhohoterwa ntabwo bikuraho ko hari link cyangwa se umubano imitekerereze nanone China ishobora kubuhuriyeho na America urimo kureba kuko izo broke uvuga urasange harimo broke ya NATO America n'iki byose n'Uburayi muri biturimo kuvuga uyu munsi ariko unasange hari ntugomba kuvuga iby'intambara ngo twirengagize n'ibindi byose ngo tuvuge ngo China cyangwa se reka tuvuge na North Korea Korea ya ruguru ngo mubitwibagize ko hari indi ntambwe n'ibindi bikorwa n'izindi demarches n'izindi enje zikora muri no game muri ibi tuvuga ushobora gusanga China ifitanye ibyiza iganira yumvikanaho na America bitakwantarava bitaburizwamo bitamirwa bunguri n'ikibazo Ukraine ifitanye no Burusiya bivuga iki rero mu buryo bwumvikana kugira ngo kugiye promotive tubakure mu rungaba ngabo niba tuvuge Russia ifite ibyo tuvikana na Ukraine America ikazamo ntabwo bivuze yuko bikoba business America ifitanye n'Ubushinwa ngibyo bibijyane mu ntambara nicyo kintu ushaka kwereka abantu ko gutekereza ku ntambara isi kwari kwihuta nkabyita n'igihuha kuko hari ibihugu even nibi tuvuga by'Uburayi buri kumwe na Ukraine bon mu rwego rwa NATO birumvikana n'ibihugu byinshi ariko ushobora gusanga hari nk'igihugu nka Polonye hari nk'igihugu nk'Ubudage nubwo Ubudage burimo byafatiye ibihano Uburusiya even n'ibindi bitaravuga uyu munsi for instance tuvuga nka turi Turukiya iri muri NATO cyangwa OTAN ariko point of view uko Turukiya ibona ikibazo ntabwo ari ibindi bihugu biri muri OTAN bikibona muri no crise Russia irimo so bivuze iki rero le monde est divisé ariko mu buryo butajyanye n'intambara kugira ngo bishimangire byumvikane neza ntabwo mbona impamvu China yajya inyuma ya Russia mu bijyanye n'intambara itari bukuremo inyungu kurusha ubucuruzi China ikorana na USA yaba iri mu ntambara na USS ntabwo mbona impamvu wenda Polonye cyangwa bita Poland mu bindi bihugu n'ibindi byose ishobora kujya wenda mu ntambara irimo kwenyezwamo umuriro na America twibukiranye ko Polonye ari igihugu gituranye n'Uburusiya ku buryo navuga ngo bwigiye imbere cyane mu bindi bihugu bigize OTAN navuzemo na Turukiya n'ibindi bihugu birumvikana bishobora kuzamo noneho ngo Polonye ivuga iti twebwe mu ntambara ikataje yaba iri ku rwego rw'isi tugiye kwijandika mu kibazo
gishobora gutera ikibazo igihugu cyacu abanyamerika ari ku kilometero 860 bigaramiye nkuko byahoze mu ntambara ya kabiri si yose n'iki byose raison pour laquelle iyo ibintu bimeze gutya muri izi ntambara tuba tuvuga gutya zijya kufata urwego mpuzamahanga twagombye no gutekereza kuri bloke zitagaragara today tukavuga tuti nibyo koko ibihugu birwanye Russia ishobora kujya ku ruhande rwa China ishobora kujya ku ruhande rwa Russia tukavuga tuti uyu munsi kuko kubera amakuru dufite asanzwe tuvuga tuti mu ntambara kabiri si yose Amerika yarwananye n'Ubufaransa irwanana na maybe na Great Britain cyangwa se ubwongereza n'iki byose ariko contrairement d'une façon paradoxale twagombye kureba tuti we never know ino ntambara eventuellement ishobora kwaduka hagati y'Uburusiya ikirere n'ibindi bihugu bishyigikiye bishobora no gukorera izindi broker batatekerezaga ukavuga utaho ushobora no kwisaga ku nyungu za China igiye ku ruhande rwa USA kubera ubucuruzi bakorana noneho cyangwa aho ibiganiro byari bigeze hagati ya Amerika na Korea ya Ruguru bikaba bishobora kujya ku ruhande rumwe rutari uko kurwana ariko byo gusapotingana mu by'intambara ugasanga Korea ibyumva kimwe na Russia ahubwo Gulf War twamenyereye kera y'amabroke uko yubatse ugasanga hubatswe izindi nkuta tutamenyereye hamushobora kubona Uburusiya cyangwa ibihugu bigize NATO hari ibivuye muri NATO bikavuga biti no mwaradushutse rero muvuga ko muri NATO ko ibintu bimeze nabi mwadukize Uburusiya ntabyo mwakoze nta n'umugambi mufite reka Polonye dusubire ku Burusiya reka Turukiya isanzwe irimo NATO ku nyungu z'Uburayi na Amerika ikareka vuga uti umutekano kuri Black Sea aho hose turanye iki turabona tugiye ku balancing apart yo kuba twabanetire hagati urumva binabaye ngombwa twajya ku Burusiya nubwo twari turi muri NATO which means iyi ntambara ishobora gusiga andi ma bloke izindi bloke zishobora kwiyubaka bundi bushya bitandukanye nuko abantu babitekereza kuri bloke zo mu ntambara ya kabiri isi yose kandi nje n'icyo nshaka kuvuga bloke za kera zishobora guhinduka bloke zikaba bloke ariko nshimangira ko kurebera intambara iyi ntambara ya Ukraine mu rwego rw'isi kwaba ari ugukabya David dusoreze he rero ahantu twasoreza naha hakurikira abanyamakuru bakunze gukoresha ijambo ngo twitege iki kuri iyi ntambara yego hari n'abantu nabonye zo muvuga kuri France 24 babaza umwe mu sesenguzi bate si intambara nk'ibyo twavuga ngo byavamo yisi byange na gute ibintu nk'ibyo ese NATO ko OTAN kita Ukraine kitari muri NATO cyangwa se OTAN ugutabarwa kwa Ukraine kuzava hehe kuko already ntabwo Ukraine irajya muri OTAN aneho twasoreza mu tuntu tundi tujyanye n'intambara kanije aho bamwe bagenda bavuga bati nibyo koko ntabwo Ukraine iri muri OTAN bivuze ngo ntabwo OTAN yarwanira Ukraine ariko ugiye ku ruhande rw'uko ibihugu bibana kanije burakurikira rero icyo umuntu yavuga nuko mukanya nani muvuga ukuntu abantu bashobora kwisanga barimo bakompara bagereranya broke zisanzwe zakoze mu ntambara ya kabiri si yose bagatekereza ko n'ubundi habayeho gushyigikirana bishobora gusana byo navuze ko bidashoboka ushobora kubona ibintu izindi broke ziyubaka aho ibihugu bishyigikira ibindi kubera intere bifite bitandukanye n'uko babitekereza uyu munsi nkavuga ko navuga ko intambara ya gatatu y'isi yose batatekereza ishobora kuba n'igihuha icyo nari mvuga muri aka kanya n'iki ngicyo muri aka kanya ni uko ibintu abantu badatekereza bishobora gushyika harimo no kwibaza ngo ubundi NATO we never know yakwinjira muri iriya ntambara gute abahanga batangiye kuvuga yuko nubwo NATO nubwo Ukraine itari muri NATO cyangwa se OTAN ariko buriya iracyafite uburenganzira bw'uko ishobora kujya ibyo bita action humanitaire yego ishobora kujya muri Ukraine igiye gutabara gufasha impunzi kubagize gute noneho bakavuga bati nkuko umuyobozi wa OTAN yigeze kubivuga nduva ari wo bita Jens Stoltenberg yavuze mu kiganiro nabona aho abanyamakuru uyu munsi n'umuyobozi wa secretary SG wa NATO yavuga ngo NATO ntihagira santimetero yayo ishobora guterwa kugira ngo yiterwe izinjira mu ntambara abandi abantu basize ngo bavuze bati bishobora kuba biriya bidashoboka urumva mu buryo bubiri n'ibusobanuro bavuga bati ariko NATO ishobora kujya muri Ukraine igiye muri action humanitaire itagiye kurwana ikohereza abafasha abagaburira impunzi abagira gute aho bahuriye noneho ya masasu n'abavura bakomeretse ya kuko biremeye ibyo ngibyo ubonye ko na Israel ishaka kohereza abaganga he muri Ukraine kujya gufasha abantu kandi ni byiza ibyo ngibyo n'u Rwanda n'abandi bose banabohereza ntacyo byaba bitwaye noneho bakavuga bati umujinya wa NATO no gusemburutsa intambara ushobora guturuka ku bantu ba humanitarians bagiye gufasha
ariko bagahangayikira bakicirwa bakagwa muri ibyo bikorwa bigatuma amategeko ya NATO ishobora kwicara ikavuga uti naba ariko bashobora kwijandika mu bikorwa bya gisirikare nk'uko twagiye tubibona byose birashoboka bagenda bagiye gutabara ariko ugasanga kuko nibyo kubwira nyine Rashiya nabishobora kuvuga uti Rashiya nabishobora kuvuga uti muje mu byo bituma mwita ubutabazi ariko atari bwo noneho ya ntambara ntituruke kuko Ukraine yagiye muri NATO ariko bigatuma ko NATO yagiye muri Ukraine urumva yitwaje humanitarian actions ubutabazi ariko abantu bayo bakagwayo bigatuma bivuga iti akwabo yo kuguma gukunja amaboko ibintu nk'ibyo ngibyo so abantu rero bakuri dukurikije kuri Prime Media TV bamenye ko nubwo NATO nubwo Ukraine itaza ari cyo cyateje mu mpamvu z'intambara nubwo NATO itaza muri Ukraine itaza muri NATO urumva ariko NATO ifite andi mayire ko yakwinjira muri Ukraine yitwaje ibi bikaba byatuma hazabaho intambara na ya santimetero ya NATO itakozweho ahubwo hakozwe ku bikorwa bya Ukraine urumva bya NATO muri Ukraine icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri abantu barimo kuvuga gishoboka kikaba cyanavamo n'ikibazo noneho ni ikintu abasesenguzi mpuzamahanga barimo kwita icyo bita guerre de television na guerre de frigo intambara ibi turimo kuvuga ugomba uko bigenda twabonye intambara rwambikanye ya deribi nakubwiye abantu bakavuga bati nyamara gasimbura muri radio televiziyo ntibure ibiri abakoresha bareba amateleviziyo n'iki byose hakabamo n'ubucuruzi nk'uko navuze mu kanya ugasanga amashene arimo gucuruza cyane ubu ngubu urumva kubera abantu bose bari ku mateleviziyo bari intambara ariko kimwe mu bintu bikomeye cyane bitoroshye icyo cya kabiri ngiye guhita dusa n'abagana ku musozo cyitwa intambara ya frigo ni igihe abantu bashobora kuryoherwa n'amateleviziyo bakaryoherwa n'amakuru arimo kumva kuri Prime Media TV bakaryoherwa n'amakuru arimo kumva kuri Al Jazeera n'ibindi by'amakuru mpuzamahanga ariko nk'abarusiya cyane cyane n'abandi bari muri za Ukraine urumva ugatanga abaturage ba Ukraine bagatangira kuvuga ati turi intwari muduhe intwaro dutabare igihugu bari muri patriotism abarusiya bakaba bicaye bavuga bati gutya na gutya murabona domba sigaruke n'iki bantu barimo bimeze nk'abafana bari mu byo gufana ariko ino ntambara imaze amezi 5-6 ubwo ya frigo yinjiyemo abantu bakisanga abarashiya babonaga ubuzima batutse kuri gazi bagurishaga sibyo mu Budage n'ahandi hose abanya Ukraine bagatangira bavuga bati twashatse guhangana ngo turinde igihugu turabapatriote buduhe imbunda bakisanga barimo bashira nta kintu bafite ino ntambara ishobora guhindura isura urumva ugasanga ari Vladimir Putin arimo gukomera amashyi mu minsi iri imbere barimo kumuvugiriza induru urumva ari Ukraine kugeza nubwo Ukraine abashobora kwishwa n'inzara kuko muri firigo nta kintu kirimo nyine niyo mpamvu bamwe ni guerre de television na guerre de frigo urumva bakavuga ati Zelensky perezida wa Ukraine warebye hafi iyo uza kumvikana mu bucakura bwa diplomasi za ngendo chancellor w'Ubudage yagiriye ino za ngendo Macron yagiriye ino iyo ubona waragiye i Moscow waraturinze gushyira kw'abana bacu ukatujya gushyira kw'abaturage bacu urimo kureba even n'aba barusiya ku rundi ruhande bakavuga bati rero niko ko wagaruye Donbas wagaruye Luhansk wagaruye Donetsk ibintu nk'ibyo ngibyo urumva ariko turashize hamwe ino ntambara ari tureba neza ishobora kuzihasiga ihiritse ubutegetsi bwinshi n'ibintu nk'ibyo ngibyo even muri Amerika barimo kwitwaza ibi ngibi bakabaza Biden bati ubu koko wabuze ukuntu wafasha Ukraine mu mbaraga zishoboka zose bihera mu magambo bigera gute ibintu nk'ibyo ngibyo bikaba byanafata Macron byafata Macron uteganya kwiyamamariza undi manda wenda voilà noneho tusoza aho Vladimir Putin yizaga insizi kubera ibigwi n'amashyira mu kumukora mu cyumweru kimwe mu kwezi kumwe agasanga umeze atatu byahinduye isura binavamo cya kintu cyo kuvuga ngo twabonye ko Rashiya Amerika yatsinzwe muri Afghanistan tubona ko Rashiya yigeze gutsindwa muri Afghanistan nayo uburusiya bwigeze kuvayo no bwikoreye amaboko ushobora no kuzabona eventuellement fin de fin na Rashiya ivuye muri Ukraine yikoreye amaboko urumva Biden nimugezeho ingaruka kuko ntacyo yakoze yikoreye amaboko za buroke zahindutse Polonye yavuze kuti ntacyo utari tumariye ntacyo mwatumariye mu gihe Rashiya yatakaga Ukraine twisubiriye kuri Rashiya umuntu wabona wakora pronostic uko ino ntambara uko ishobora kuzasoza n'iki byose akiyibageza ko ashobora no kuba gutsindwa kuko abantu bizeraga imbaraga harimo no kurangira ku butegetsi n'imbaraga twajyaga twizera harimo no kuba NATO otani ishobora nk'uko yavuze mu kiganiro kwa kuzana mu kwa iminsi ishize ko otani ishobora kuzatakaza imbaraga abanyabure bakavuga bati Amerika iradushuka kuba ishobora kuzasanga hari n'amaburoka azubakwa otani igasenyuka urimo kureba Rashiya ikazamura imbaraga abantu batatekerezaga Uburayi bukongera bukiyubaka noneho hakabaho icyo kivuga ngo Amerika iri uku nguku Uburayi butangiye kwitekereza ubwabwo urumva Rashiya itangiye kwitekereza ukwayo
including ntaza kubyibagirwa nabivuze iyo ni bica karongo na Ukraine ikavuga iti tubimenya kare tukaguma kuri Russia ntagiro ntambere ibarabayeho twari twashobaga kubalansinga tukabwa tuti reka tubane no burayi muri diplomasi biremewe kandi reka tubane no Burusiya ariko intambara ntibeho abantu bazicuza rero ko hari ibyo batakoze kugira ngo intambara ibe evite urumva ye kubaho harimo na Ukraine zarogareta maybe peut-être ikavuga iti iyo tuza gukoresha diplomasi nkabari giye wagiye mosi kukurusha makuru cyangwa kurusha uyu wo mu mudaje nabandi bose byari kuba byiza byari kubuza ibi nibi nibi ABCD ibintu nk'ibyo ngira urabona hari ikintu cyari kubuza uburusiya kirenze kuba bwa uri kubuza Kiev kujya muri OTAN nta kintu cyari kubibuza kirare nicyo narimo nanasobanura mukanya byari bihagije yuko nkuko tuzi ama ibyo bita amatrete cyangwa se amasezerano y'igihugu ya Minsk kandi yose byari gushoboka ko Ukraine irahira sibyo ikisibanga ikavuga iti tuzakorana inyo European tuzakorana na America muri partnership tuzagira gute ariko bakaba nk'ibyo bita ibihugu biri nonarinye urumva bakavuga ariko tuzanakorana na Moscow n'abavandimwe ntabwo abanyakirere bagomba kubona ko umukiza wabo ari USA ntibagomba kubona ko umukiza wabo ari Paris London Roma na handi none ngo birengagize kuko uziko niba ari kigereranye ngeze kuva Primote Media TV yakoze uziko ari amafaranga uburayi bwigeze guha Ukraine rashigasha kuya kuba gatatu yego Ukraine kayanga in fact tushyize mu bwenge busanzwe mwinyura bwenge usanga Ukraine yakoze mistake yashaka kurya ayo mafaranga kandi kanabana niki n'abanyaburayi so nacyo arashivuga kubera iki nk'abavandimwe nka Ukraine na Russia urumva aba Ukraine yandi bashobora kumva ko batega amatwi Washington bagatega amatwi London bagatega amatwi Paris kurenza uko batega amatwi Moscow kandi nabo ari abantu kandi baranahoze ari bamwe mwe n'abamwe urimo kubona niho kuvuga ngo hano mu karere wenda Burundi buteza amatwi ibihugu cyangwa u Rwanda ruteza amatwi ibihugu by'amahanga rwirengagiza abaturanyi bavandimwe bafite umuco umwe bafite ururimi rumwe bafite ikintu iki so nicyo navuga ngo ino ntambara ishobora kuza abantu be kwirebera muri mu ndorerwamo yizabayeho bareye ko ushobora kuzana umodeli bo batatekerezaga muri ibyo byo muboroko bavuze mu kanya urumva ndetse tuwe kujya muri pronostic yuko yuzaye itsinda no kwizarangira ushobora kuzasanga we never know uzamwara ari dato ishobora gusiga isenyutse urumva kuko byagaragaye ko mu ntego za nato peut-être ashobora kuba hari ikintu cyo kuvuga ngo twahagarara gute imbere yarashya no kwinjiramo bakabona ko rashya nacyo byayikozeho urimo kureba bigatuma icika intege cyakabiri nkuko n'indi bwo gukora gutsindwa by'ibihangange US yatsinzwe muri Vietnam iva muri Afghanistan n'ubwo Russia nawe yatsinzwe Russia ugiye no kuri America n'iki byose yavuye muri Syria nta kintu igezeho urivuga ko nta ntambara n'imwe America yigize itsinzwe ushobora kubona rero ibihugu bizasiga bihinyuje ibihugu ino ntambara ishobora gusiga ihinyuje abantu benshi ku buryo nabwira kuri ki Primo TV ngo bareke kwihutira kujya kuko ino ntambara ishobora kurangira kuko ishobora kuzamwaza benshi even harimo na Moscow ishobora gutera igataha yikoreye amaboko igatsindwa abanyekirene bakayitsinda nkuko Vietnam yatsinze America urumva nato gusenyuka abanyoroye kwibaka ku buryo burenze ku buryo ahubwo hari ikibazo dusozerezaho cyo kuvuga ngo ushobora kuzabona twari dufite bloke ebyiri zikaba zibayenye noneho kwiyongera ko gucura intwaro kwawe kwiyongera urumva isi ikajya ibigiye gusiganwa n'uburyo bw'ubwirinzi ku rwego isi itigeze itekereza kakana navuze mu kanya nongera gacengezemo ushobora kuzabona bloke amabloke twavuze bikuri bihugu bishyikirana bigira gute uko bigogenya bishwara bicomokana turiki kavuga kuti ntabwo nkiri kumwe na mwamwe nato wabonye ko turuki yaguze ibibunda byo guhanura indege by'abarusiya urumva tukarebaho byerekeza ariko mvuga ngo kwaba ari gushikuza vuba bigarukaho kare jabo kuvuga ko ntambara irimo intambara ya tatu y'isi yose ni ukwihuta cyane kuvuga ko amabloke yarwanirana uko abantu basanzwe bayazi avuye muri deuxième guerre mondiale kwaba ari kwibeshya cyane kuvuga ko uzaye itsinda ari gisi y harimo n'uwayishoje kwaba ari kwibeshya cyane reka dutegereze iminsi izatubwire uko ikibazo kizagenda gisoza David urakoze cyane urakoze.